Urabona ko wari wambwiye byose uko byagenze. Ikintu nakoze. Rumva namubonye ari kumanuka. Ari kumanuka hariya? Eh, ndiruka mfite dari sindaza mushyira. Umva. Umuramba nasenze. Shira dari sanga. Nyamara gushira dari sanga ndabuga tereka ndebe ko kukiri ugire n'ubwenge byuza nasuze niki niki. Ngengeraho nsuze ubwo bigeze hariya. Oya. Ngiye kumwereka ko turese. Nange adari nake ari kintu nakigeza. Oya. Icyo kintu mvuze ni wakiri kare. Rekara na Jordan mara gushuka. Aho gushukisha amafaranga, amafaranga ntago tuzima bwa. Ariko ane. Ane. Nujya gereza ukaborera ariko ariko umunwa wawe wagabanyije. Niba gufata uzitwa umujura. Ariko wagabanyije umunwa wawe ariko. Buretse, buretse. Uko ibintu uri gukora ntago byemewe n'amategeko. Ayewe. Urimo uramushuka kwagiye. Ayewe. Eh? Ariko se wo karu wanje ni wawe. Eh? Umwana ragaru wanje. Ni wanje. Ese kuba nje ntujemo gake. Nukuvuga ko uramwana ntamikire kugisena. Ni ntazi igisuko kimera ntazi kubyara ko bimera. Wowe ufite inyungu zawe. Nanjye mfite inyungu zanje. Reka kwivanga mu byanjye n'uyu nguyu. Kuko mbabarira umukobwa n'umwumve uyu numusazi cyane uko numva uyu mbabarira uyu numwe uyu mutega yombi ndabona ukiri muto hase ngo kicito azibye nakwangiriza ubuzima wazibye wowe nakwangiriza ubuzima wazibye uri mu biki funga umunwa anita funga umunwa umukobwa wimuzana muri ya situation ni yanjye nawe reka nge nawe tubigene gakeya bizacamo sebiti kwatinze eh akuri nikiraro nako nubunsubuza eh ebimeze bite imeze neza nikira mva rero nawe ndi butinzemo amakuru nemye kare we murara mwiza kabisa ushoboye kuko umuntu wakundangiye yambwiye ko wize mu kazi ko wagakora neza rero mission ngiye kuguha ndajya ngo uyikore neza kandi ukore mu bwenge uranyumva sioniye okay urabona fitumwana hari urugo abamo umva ngo baramutora kuye eh baramutora kuye umuntu umwe ntabwo ari uwe uwanje rero ahantu ngiye kumukurangira ndagira ngo uhaje witonze ugende uverifye amakuru neza nuko uvuga ngo urana akakaritumanutse no tudu corridor tudu corridor uratubona none uramanuka urabona gapango kubururu ni muri cyo gipango eh urabona gaportail kubururu winjira nga eh ni winjiramo no ngo imisiyo ngo haye mwene magambo byuze wuwihe nyine guva ati yambeshwa kwanga ariko ya kabiri iyambere ugende wikore nk'umuntu ugiye kwiga urumva kwe umuntu ugiye kwiga urebe urugo rugenzure neza ingune sense uzigeho ariko bitavuze yuko umwe numubonye araho ngaho kamba kamba cyase yicaye cyase aryamye mu ntebe sinzi wa musana iduru buretse nabice mu ijambo umwana so wawe umwana ni wanje so wagiye ukamufata ucece kase eh ako naso nufite ngira nabiza umva ngiye ndakubwira ari impamvu nkoresha ari impamvu nkoresha ni impamvu bwite ubuzima bwanjye n'imibereho yanjye n'imyumvire yanjye hari impamvu rero nkurukirise kandi idiro irimo amafaranga menshi 200,000 by'amanyarwanda 200 yes kuyikora kasho zibona nubwo ngo inshuro ya mbere uzani umwana kasho nzibona umunzanira cash direct cash bose dukora ibintu diro ziri serie eh gusa kwa kuno ujya ku verifya bakubonye bakwaza ngo urinde urubahe uyu mwana uramushaka iki wagenda wijijisha ngo washakaga Patrick eh zina Patrick eh kuva zina Patrick ati angana nanje kure mushuti wange witwa Patrick sarimo kabisha ati sinamwerukaga nanje kure nayo kibangaha
ukata wijijisha se Patrick yabyari ryari mugiye bagufashe ubwa mbere no kwiga ikibuga ubwa mbere ikibuga ugomba gukiga ariko uno mubonye wahita umunzanira ibyo nibyanjye so ikibuga wakize noneho wakize neza inshuro kabiri nukujyayo operation uyisosa yombi ndese ntambisosa nana biguha diras dira urabyumvise ngo ntanga numukira yuko uzani ibintu birimo ngo urumva urabona diro nyikora cash umva pete umva pete ndi seriye nakwinjira akazi kandi ndakubete bagufashe bavuga ko arinde ari Pazo Patrick ari Patrick cyasibye bya Pazo ni ya magnicname yanyu yabarara urumva ariko wavuga Patrick nabyo kuvuga John je nibyemewe Patrick kandi ugafunga umutima wawe so rero dero zikine kandi nizere ko telefone yagomba kumamagara dero azishoje kanacyo mvase wa nkomye muntu desa cyangwa agafari hano rwose tuzatuzi mereye na o ATM card yange na nitwaje ngiye kubikoresha ku cyuma ariko ku mugoro w'undebe unsange gukabari gukabari kwa kwa kakabari ka Dani bose ngenda gukorera kazi neza kandi kwa Dani uraze hanwe rabakire n'abasore biyubashye narebe uze umeze neza ndakugurira sawa sawa ihuti huti sawa kususe nakoza makosa Pazo nago nari nkuye kumugubita arengerepe Ubuse nzongera gutuma ndi korewe natumaga korewe nkoraga ibintu byose Tsi Aricyo kintu rero nshaka gukubaza. Twese sinzi niba uri bumbwize ukuri. Koko umbwije ukuri. Warahindutse uyu mwana uramukunda. Ngiye mbwize ukuri ibyo bintu nibyo. Gusa nureka nkubaze. Ikuru maze kumunsigira kuvatanya kumunsigira. Uri waza ngusanga yagize ikibazo. Abo bose baza kumwiba sinjye ubamurinda. Kuki se ntamufashe umureke bamwibe. Niki unzakora iki kugira ngo ubone ko nta mwanya ngifiteho ibintu by'inambara. Just nyine kintu nyene nge nuko nsobanurira nta bindi birenze. Nyine niki cyatumye nyine ibyo bintu byose. Hari igihe umuntu ikera kitekereza agasanga akushobora ko ari gukora amafuta. Just nkitekereza agasanga umuntu wabugane w'umwana nta kintu muziza. Ibi ni yaba ari wawe. Nta kintu umwana azira. Kuko ntago ari we wizanye mwisi. So na mpamvu kwa ngo umwana imugabo rwose nta bwenge. Usano iki cyane agikunda bibi kikoko no kumeza nkigira gutya pak icyungamije nyigezeho Tracy ako se mare ora turi no kuganira ukitekerereza nakaba kaciye mu kabera aho tu none se mundi wamwe mu biki ko mwaguheze mu cyumba masanga ndamusinzirije biranga neza burundu biranga uwo ni wa musinzirize utamuhetse cyase ngo mubanze mukinananirwe ehe ubundi niyo gahunda ndashaka
musaza na musaza nuko ubwo nanjye mfite ibitotsi ubwo se muri mwe ndi rwusindirizo ngenda musinziriza after mane gusinza eno rero bureka mushimire ngushimire koko niba warahindutse ubikwe ku mutima niba koko nta kindi kibyishye inyuma hano nta na kimwe pe okay sa rero merci kandi kindi mugiye namusize anga be careful kuko maze kugira ubwoba pe kuvura umukobwa yagera anga maze kugira ubwoba pe ho mura nta muntu uzamukura hano ntawe pe sasa baye kfiye aya nawe okay misare yo nje kumfasha mu petit ngere hano kuri boutique dati facho kabugire sibyo gabanya umuvuduko n'amashagaka hanyuma uko ibyo urimo ndabona ntazi uburyo uri kubigendamo nuburira kenshi ariko ubundi rekatse mwese ubundi wa mukobwa nabasanganye nakari warino yambwiye washaka kwiba umwana ngoke ko nabonye ugeze ngo gakukire oya ubwo byawe kuye he ako ubusutwa wirirwamo reka umva babarira nge nkugira inama kenshi ukanga kunyumva ariko nyuma uzasanga narakubwira gukuri ni gute woshyiriza abantu kwiba umwana harya wara bageze kumbwira ngo ufite umugabo w'umusirikare ko nawe uri umusirikare mwe ni magambo wigize maneko oye ibyo urimo ndabizi reka nkubwire uzaneka nibase udapima nibiro bingahe kuko ari namufashe mu ijosi upima bingahe icyo nzicyo yahita gutaha yaramukobwa n'inshuti yanjye bisanzwe wikwivanga reka nze kubwire nugire ngo uramukobwa nijeya sibyo okay cicika none cicika bamufashe mu ijosi bakamuniga cicika none ibyo uri gukina nabyo nako none reka nkubwize ukuri ndabyemeye kera gikugwa nubundi nane fi no kukirukana akazi byarakinaniye akazi karamunaniye yabwo nyine nungiye kuza n'undi noneho undushowe none w'ibigango w'umurenzi kera ni kigorye nakazi kanje bya ibigango ahubwo reka nkubwira Anita wi ibintu uri kumbwira ngo mbireke nibiki uyunze nyubugorye ndababara ako ninde wakubeshe ko njewe naceceka njewe naho mba maraso yanjye uri muzimo wowe wahomba maraso yawe wowe uyavugishwe kuri John ndashaka kukubaza nahomba maraso yanjye njye maraso yanjye nkatakaza ndabona ushaka kurwana none usiko numva mutongana ngo nagomba maraso yawe bimeze bite kusobanukira okay roba musari ko ndikubwira mu byara wanjye nabi yarwe mugore wawe byukuri nge mfite agahinda kenshi ninginze uyu mugore wawe kumfasha kushyigikira mfite umuvandimwe wabaswe n'umujyaba nibi bya cocaine nibiki yabaye mu junkie yasaze neza ndimo ndamwe nkamfashe ama mafaranga cyaje uburyo namuvuza kuko nicyo wange gufasha mu byera kuko roba kuko mumbe amaraso yanjye kuko amaraso yanjye nyahombe ako tutagize yaratunaniye umuryango uracitse burundu amafaranga se gupfusa ko haracyari byiringiro umva Peter ahubwo hari icyo nagufasha harabadugitiye tuziranye babasirikari cyangwa se ngufashe bamujyane mu kigongorora muco bamujyane wawa bamujyane yo azagaruka yaragiye ku murongo naye ngibyo rwose kugiye gutera stress nukuri rakoze ako robaye kamwese kuki utege umutima w'umugore wawe koko hari basi ntabwo mwanduje ingeso zawe nziza abagore batenda kumva yenda yatekereje buri bunye ko abagore bakunda amafaranga bayatekereza kuvuga ngo amafaranga yenda ngo ari kuri miliyoni iki n'iki hejuru yamubyara we akumva n'iki waze koshere ibyo tuza kubera ko umuntu afite agaciro kurenza amafaranga oya ngerije njye nibaza nkase uyu muntu koko n'umufamiliye nuwe ni umuntu basi mu rugo bareze tudahuje amaraso n'umutima bakunzi ba filime nyarwanda noneho umva ko wabonye byinshi ihwa ry'urukundo ababyeyi kumvikana biranze bamuciye miliyoni eshanu z'inkwano ntabwo mushyigikiye rwose miliyoni naho se ndamukobwa wayakuye nakose kamuze
ubu yawo mama kiriho ariko uri gukora ibintu ucika wende gusanuka ibintu byose rume wafite ni neri wabimuhaye ndetse ni nawe ubishyurira inzu none arakura he miliyoni 5 kugira ngo amwegukane Asunde papa nyarisha kubaza ni kimwe ninganyirisha koko ukamukora buri kimwe cyose ni mujyana mu nzu azajya aho yati na box yange yacitse ibyo kuza kuducara amafaranga apanitse Just nyuma yuko rumwe wabuze inkwano ngo akweneri papa neri yahise amwanguru nuka ntashaka kumubonana n'umukobwa we Umukobwa wawe uramubonye ndakubwiye yuko ntashaka no musore ari turabyana nesa kugize iki umukugize umva kubwire wa musore Uko yifasha gahaguruka kamuniga kamukubita iki mubana imbere y'abantu bareba. Neri ryo kumukwa miliyoni 5 ntaga bikozwa. Ndetse na Romeo kuzibona nabyo ni kindi kibazo. Ese urukundo rwa Romeo na Neri ruraherera he kurikirana ni filme iri guca kuri YouTube channel yitwa Umurimo TV Rwanda. Reka mbisubiremo Umurimo TV Rwanda. Nyarukire y'ubu wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana. Episode ya mbere. Ya hageze. Genda cyo muri cyo kibazo cy'inzuma. Wende ibindi tusayinda turebe. Aya mafaranga yose. Ntacyo ntakura kubgawa. Kumburi demon iraho ngaho. Turi inshuti. Ibyo byose ndabije. Cecekawe.